Ijigo Media TV, yeah. Tuzanye urwenya umunsi wose n'ibyishimo. Kijigo Comedy, turasekesha ke uwinjiye hano agenda anezerewe. Yeah. Ku mihanda, mu rugo no ku kazi, iyo tubuze umuntu. Mwana, uriya si chéri wawe umwe wajya? Wakabonye ko ari agashishwa kantwariye chéri wanjye. Ari agakobwa, ariko ndabona ari keza, nta kuntu katamutwara. Ku buryo se kantwariye chéri, man? Kukurusha amata gutwara ipusi. Ubwo se nawe uramushyigikiye? Nawe nzi ko uri inshuti yanjye. Ntabwo nabigukora, ahubwo tugende inzira agace si tuyizi aho gataha, tugende iriya sura tuyihindanye. Siwumva? Tukereke. Ubundi se hasi tukahakubitira hariya kare. Se uriya muhungu urabona atadukubita buriya? Twese hari amagi twikoreye, uriya mukubita apakati imwe agahita atuza. Ntari bitugende kuko bakabuza n'undi munsi. Chéri, buryo bwose unca inyuma. Oya, muca ku ruhande. Wakobora se ukajyana? Wakobora ukajyana? Tongera kuvuga ngo ni agakubone. Ndabizi, abakobwa b'iki gihe musigaye mwarasariye abasore cyane. Reba ino sura ariko ubu urabona hari aho ihuriye n'iyawe? Nyine naho duhuriye, ngende icyuki. Ubundi se njye nawe harya twarakundanye? Ubu uranyirengagije kubera kano gashishwa kanze nywere gakobwa. Ubundi vipi cyane? Chéri waje ukanya. Aka kamuvi kancika se, ubu nazareba iki we? Ukajya utwara umugabo w'abandi. Oya, ntabwo action, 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 action. Ase ubundi ko twara twumvikana? Twumvikane. Oya, kambabwire. Akoze ukuntu kugira ngo banashere ibivuna. Oya, kambabwire, uriya muhungu wadutendetse tumureke tujye tumukubite, kuko twese yatubeshye. Abundi rata. Yatubeshye. Uriya muhungu yaragutendetse, nawe aragutendeka. Rero igihe tugende tumufatanire twese, tumuhe isomo ku buryo atazongera gutendeka abakobwa. Ngo iki? Uraje ukibone. Sha, nimugende, wenda muzanyite imbwa shwe, n'ubundi akatabuze mu rutoki ni amakoma. Mva man, story mperutse kumva namwe mwarazumvishera. Sha, izo ndazizi. Si uko wagiye kwiba ibitoki bakagufata? Izo nazo zirimo, ariko sinshaka ko arizo mwumva. Ubwo izo ni izihe? Zitubwire. Amba ukuntu zimeze rero, si ureba Karori? Nese sagaragara, turamubona cyane. So tubwire man, uve mu byo uvuga. Umva mbabwire, muzi ko ejo bundi habaye agashya, abakobwa bakamurwanira? Tuti. Igihe njye nabuze n'umbwira ngo ayikunde iyo. Wamukura ese n'ako gasura wagira ni akanibuye? Harya wowe uramufite? Kereka yaramukuye muri parike, kuko nta wundi nzi wamwemera n'aka gasura wagira ngo ni ak'inguge. Koko umunyasekundi wese ako kawe uri kubona kameze gute? Aha nawe ufite umunwa ukweduka nka shikarete. Nimba ukweduka nka shikarete cyangwa uzi uyirye. None se mwavuyeho bakatwiterera story? Ubwo se bayitewe ikadukomerera? Tukajya kwa muganga. Igihe nta mituweli ngira. Aha mureke nkomeze iyo story rero, muve mu magambo menshi, twagiye. Ariko nta n'ayo twigeze tujyamo. Ese iyo story murayishaka cyangwa nawe mushaka nigendere? Ntari bipfa kurogotwa, utubwira izo nkuru zawe. Rero ukuntu ibintu byagenze, iyo story ya y'uriya mujama ejo, urabizi ko akundana n'umukobwa witwa Wiri, kandi na Princess barakundana. Princess ikimukundamo, njye mbonye umuntu nkunda kuriye nahita nipfira n'ubundi ntari. Uramukunda se ku buryo yagutera icyuma ko uvuga ngo wahita wipfira? Ubundi se umaze iki? Rero azabone Karori ari kumwe na Wiri, muzi ibintu byabaye. Twabibwirwa n'iki se utabitubwiye? Gira uvumvure nyine. Kandi ayo magambo uri kuvuga ntabwo ari kunshimisha. Jya ku Kagera cyangwa ujye kwa Makuza cyangwa uhe agatike kajyayo. Kajye mu mwobo w'imirire, ataka mbakomereza inkuru zanjye, nashaka kuzumva zirika. Cyakoze uvuga inkuru nk'abagore rwose, nicyo nkukundira. Kandi njyewe nabyihorera. Kandi mubwiye ko aricyo nkukundira, ahubwo wowe ukomeza udutema inkuru. Ngo rero bakimara guhura, umva nari mari live narabirebaga, baragiye bararwana, bararwana, ivumbi riratumuka. Kandi imvura icyo gihe yari yanaguye, ivumbi ryaratumutse, intambara iba intambara. Ubuze ibyakurikiyeho. Ariko se wakoresheje iyihe app kugira ngo weditinge iyo nkuru? Ivumbi ryaratumutse ku mvura, cyangwa hibereyemo amakabya nkuru nk'ayo mu mugani? Uyu mwana ni official. Uzi noneho igitangaje, Karori iyo videwo yose yarayifashe. Aho kujya kubakiza se? Ibyo se byarandebaga, ahubwo reka abakobwa baze kumwihindukana. Uzi ukuntu byagenze? Ya nkuru numvise itangiye kuryoha, komeza twumve. Karori yahise amira ifarashi. Ubwo uzi ijambo rya nyuma yababwiye? Tubwire twumve. Mwari mushake muzanyita imbwa, n'ubundi kitabuze mu rutoki ni amakoma. Yari kuyiba kabiri se? Umva, umwana nk'uwo nguwo umukunda gutyo, icyamuma. Rero ntawakwemera n'urwo rusura rusa n'urwa Godefroid. Ubwo se uragira ngo nayo topic yawe tuyigarukeho? Ahubwo nje munyihere nambaza icyo cyana. Akoze sha, uzaba indaya uri umuhungu kugeza ryari? Kugeza mpfuye. Ndamukunda. Dore yambwa so iraje. Iri hehe? Iri hehe? Kabwagurumira kamwobwe.